karibu hano mu kigo cya Yego Center Rwamagana. Murakoze. Mwatuye ko muturutse Nyagatare ariko mwana baje ubundi abambere mu marushanwa y'abafite impano. Karibu rero mu kigo twisanga igikomeye ngira ngo twari twagutumyeho ngo dusobanurire amajwi mashya wahimbye, utubwire ko ateye, utubwire uburyo byakujemo ujya kuyahimba byanga bikunda ntabwo byakwituyeho gusa hari uburyo byakujemo urabitekereza urutangira urabyandika bidusobanurire iyo mpano ukuntu wayiyumvisemo ujya kubikora. Murakoze. Gutangira guhimba ano manota nuko nakundaga kwegera abantu bacuranga inanga banakoresha gakondo, ariko noneho bagakunda kumbwira ko bakunda kugira ikibazo cyo kwibagirwa melody babashije kunguka igitekerezo bungutse. Ibyo nahise nicara ndatekereza ati ubundi nta kuntu nshobora gukora amanota twajya dukoresha mu buryo bwa gakondo. Ibyo niho byatangiye kuza nangira mbikora nkajya negera n'abakoresha. Iki gitekerezo cyavuye umaze kubikora rero numva byaraje urabitekereza uhura n'abafite ibibazo barabikubwira uratangira urabikora. Ubikora wahuye n'izihe mbogamizi? Bikora imbogamizi zabanje kuzamo kuko hari ubwo nabashaga kwegera bwa kabiri abakoresha ibikoresho bya gakondo, rimwe na rimwe nkasanga amanota amwe n'amwe ntabwo abasha guhura, nkongera nkasubiramo kugeza ubwo bibashije guhura neza. Mbona yuko ari ibintu umuntu yakoresha akoresha ibikoresho bya gakondo. Uti nasubiragamo ntibabihuze neza, hari n'igihe bishobora kuba bihura n'ikibazo cyo kutamenya kwandika no gusoma, ibyo byo byashoboka. Ariko ahangaha mu rwego rwo kuzamura impano z'abahanzi no kubagira inama, nakubaza ngo agashya ibi bintu bigiye kutuzana n'akahe? Agashya bigiye kuzana nuko bizajya bifasha babandi bakoresha ibikoresho bya gakondo ndetse n'abandi baririmba indirimbo za gakondo. Igiye kubafasha kuko nibifashisha ano manota bizabafasha kwibagirwa igitekerezo cya melody nziza bavumbuye. Murakoze. Musatsi wose yawukubise kupe, amabere yose yarayateretse, amatako ye kandi inamatomati negeze zose ngo zitemba amaribori munsi y'umukondo hose n'amatesi.